Boss. Ngo wazasiga amaboko. Komera, komera. Boss. Ese wahagaze bagiye gukora akazira? Akazi nkaraye nakarangiza, ariko ndi kugasoza, hari kubura dukeya kugira ngo ndangize. Rero buretse kugira nyine imanza yo gutuma aha. Umva se ubye. Kumva, boss. Genda hano ku muhanda, tuze hano umuntu asubiza isi. Genda ndakujagira kandi nakugutikura, uri kubona amasaha ari kumfata. Boss, nawe rero mwese njye umperezaga mu gihe gito. Ariko si ihute. Buri munsi kukuzanira. Ihute. Buri munsi kukuzanira, nje hano ubwo hano na 500 wera ngo. Simuhemba se? Ariko si buriya ni nk'ubyikintu ntabwo ucuruza. Boss, nta Wanyaruka, nyaruka utatinda. Ntabwo ndatinda, boss. Icyo baje. Mu gitondo nta n'umuntu wari wambaza pe, banze ko abana banjye bari byaze kuburara. Abana banjye bari byaze kubwirwa, nagiye kumva. Sawa. Umuntu wese ugiye uranga. 500 byonyine rwose, ntabwo ndi kuguhereza. Namwe rero ntimujya murafatiranya umuntu ubu, si ukubona 500 bikwiriye? Ubu ntabwo ari kugufatira. Zo mu cyaro ko musigaye murahenda, ni ukubera iki? Ntabwo duhenze, cyo nicyo giciro cyo mu cyaro. Ubu umuntu aje arajya ku kiro guhaha ibyo kurya ahendwe, aje no kunda ahendwe kubera si Mbese ubwo uri gutanga angahe? Nje ndaguha 1000. Ukwezi kugura 1000. Ariko namwe rero ntimujya murakabya nese, umuntu aje guhaha akawunga yihahe icabiri, ahahe nira yihahe 500 kubera iki? Nje ndaguha 1000. Ndetse niba kawunga. ucanze ukireka. Nyirumva, kawunga niyo ya make, iyo ukeneye kawunga ntabwo uba waje kugura. Umva rero, gabanya tugure, ureke kuvuga ngo 500, ese wowe urahurira muri 500? Oya, ntabwo ndabona kuri 500 cyangwa makeya ni 4000. Ariko nyine kubera iki? Ubwo urumva rero ni 4000 nariye nta nanyweye, n'atari ibyo ngibyo gendera. Ariko kubera iki namwe muje muragira, ariko munahendura mbese umuntu agera, reba nirwe mu kigenda nkorera 3000 ku munsi rwose, nasi uri kumva ibyo 400 birimo. Wirirwa mu kiyede ntabwo bindeba, ntabwo twavuga tumanura ibiciro, ntabwo ari byiza. Ndaguha 500. Wapi, ntabwo byakunda. 2000. Nakubwiye amakeya ni 4000 nariye nananyweye. 4300 uraganza, nongereho na 50. Reka twongereho na 20. Nazo mu cyaro zigira ibiki? Ntabwo tuzamanura, ntabwo ari ugusiba. Umva rero, ndaguha 3000. 3 ntabwo byakunda, nakubwiye amakeya ni 4000, atari 400 ikumi. Wanariye wananyweye, namwe musigaye muragorana. Ese ubwo ni ukugorana njye wanjye aho ntariye cyangwa ntanyweye byakunda? Ubundi ni uduturo tungana, ariko 2 kubera iki? Ntangiza ngo ugiye kuvuga 500 ngo 2 bine rura boss ayicara ariko rero Niba neza. Ariko ntari tugenda sha. Boss aranshima, amuzanye sha, umva ko kwiruka rebe neza, ariko boss aranshima sha. Umunsi namuzanye. Boss namuzanye sha, ubu umusore nyara muri parafo, dore nguyu, ariko mureba. Kuko iki bisiba? Boss, ariko uko wipanze ubu hari aho muziranye ubu iki? Nawe harajya. Niko. Uyu muvandimwe uvuye kwibarabara. Ese jewe wantumye indaya, ndagenda ikuzaniye, kandi hari baba bari kwicururiza, mbese si indaya wantumye si ngiyi? Gusa ntawe kuko wabuze. Uzi ikibazo, reka nkubaze, niba uzi icyo kugira ngo uze mama uze uva aha ngaha kugira ngo ushobore kubikora. Ariko nyoko, nyoko yarashaje yose, nyoko yari akiri inkumi. Mama yarashaje, ubwo twe tugezeho. Ufite n'umukobwa wawe. Ese ntabwo uburyo bushobora, ntabwo urukundo. Cyaza uraho. Ibyanyu ni amayobera. Nasi buriya kuko Oya, we ndi kurota cyangwa ndi kurota cyangwa? Ntabwo uri kurota. Umwana yawe urakurikiza nde? Yabuze gukurikiza mama we, yakurikije se. Uyu muntu muvanye wa mu Mvaye ku ibarabara ariko. Meri, uze ngo taha mu rugo. Ntahise andi yawe ngo ntahe, ahubwo ngize n'amahirwe ndakubonye. Uziko ndagenda gutya se? Shaka iki? Shaka iki? Nawe reba nyine icyo uramara, icyo ndatahana. Ubuse mbabaze gukora indagara, muntesheje umwanya wanjye w'ubusa, munyishyure ntahe. Wenda nk'umutura tubizi. Ka tubuze ka kunya ka buno muri wala rero wala ko bose musenzi abambyiye kandi amafaranga ari kutaja mu rugo. Ubwo rero ukurama atazongera kugarura ku muhanda. Ndakuheza ariko he ongera ngo Nk'ubu arapfa gusubirayo. Rega kuri telefone nayohereje ni miliyoni. Miliyoni se aramara iki? Mu gihe asohoka agenda ufata agenda umusubize muvanye hanyuma kuba ushaka kuno. Uri gufata bebe, wangejeje hano no ku bantu turasohoka. Ubwo se wowe urajya? Aha ibyanyu byacanze. Ariko se nta ruko wagiye bubakomeza. Nta 3 miliyoni utazangarura ku muhanda. Nasi ibyanyu ko ntabizi, nabijamo ntabizi. Ushizeho imwe, utarashiraho izo ngizo ebyiri, nta kintu urambaza. N'ubu ariko kubanza no kumwishyurira wenda ngo. Dore zaje, dore ngiyo zaje. Kare kose. Ziragenda ariko siko namubaza aho kujya kugira ngo ngo rukureho cyangwa wahunze. Nasi nayo ndi kureba, nahise ko ari uwawe. Sura mu kazi, urakora, sura mu kazi. Ko namwe rero, namwe mukajya murategekesha amafaranga. Amafaranga yanjye agahiriyemo, amafaranga wamuhaye wari uyu munsi. Nahiriyemo se yose umukobwa wari wawe uyu munsi. wamutaye. Ntabwo guhemba. Aya njye si nka Sura mu byemeye. kazi.